abantu bose banyandikiye message bagenda ko barambika ibiganza bandi bajya batuma ninja kuma barambika ari gusubira tungaye atahaje muri twabantu muze kundeba tubaye wala sifibi nono twarasoze bacu bakaza baserize Sibane yaraje ingediriza ariko iyo tuhagaze mu bushobozi bw'Imana watumugoye mu kiganza k'ijambo mwatura Nibishakunda naragiza mu kungana gatanu narushikisha ifite safari wana sifiwe nabo tugiye kuva ngo sibere ukore acte prophétique
naje shaka urusara, ubu kubonye naje shaka Kristo, ubu kubonye nazabitsa nizeye mwebwe, Bana nawe sinongera kubivuga, yabonye ibyangombwa byo gutraveringa byamugezeho mu masaha 8 amasaha y'inafata indege. Murumva kugura tike y'iminota mike isigaye ugahituza ugatera mu giterane. Unyemere dukomere Imana amashyi kugira icyo mbere. Icya kabiri, turakwiteguye mu kwezi kwa 8 cyane. Icyo twabikomera amashyi, icyo bisaba kugira ngo bizakunde bizakora. Bashobora kuguha impano, kwizera karanyumva karumva impamvu wowe kwizera mu bikorwa kuri gahunda yo mvuga amakuru ariko ngasare kandi yatambuka nushaka niba ari hafi nari namubonye niyo materaniro ya nyuma tubanyemo na Frank. Ejo uzamujyane mu mujyi hafi y'urusengero uhere ku kirenge umukorere ikintu cyiza, twebwe tuzabikora. Azi kureba ibintu, azi kwambika abantu, hanyuma igitaramo cyiza turashaka kumva. Reka tumusengere, reka turambure ibiganza twese. Sinzi niba na Petit Frere wari hano nawe naze, ntabwo yaje. Mana nkuru, Mana nziza, Mana y'ukwizerwa, umuhamagaye muri sizo yiwe, umuhamagaye mu mbaraga z'ikirenga, urimo uramukoresha mu gihugu turimo no mu mahanga, urimo uramukoresha mu mavuta y'ububi rwego n'izindi mbaraga. Niwe wamuhamagaye iki ni igihe ciwe, igihe umuhaye mikrofone, igihe umwuga abije amahanga. Ijambo riravuga ngo nsaba nzakugabira amahanga. Alimu ibe jolo magaladrike ikene maguru magaladisho rwose. Uburinzi ijambo, uburinzi n'amasengesho, uburinzi n'inshuti nziza, ibihe bikomeye atigeze agira. Kuva none Mana imiryango migari kibuke, twishimire imirimo yakora, uwagure cyane. Ndagushima yuko Imana yumva n'ibyo twavuze mu mvugo zumvikana, ukumva n'ibyo twavuze mu ndimi no mu masengesho atavugwa. Tugukomeye amashyi menshi.